wo Hitler tuvuga yarazizanye ntabwo zigeze zimara igihe naba rero nta kintu rwose gihari bazakora kidasanzwe batingiye mu ntambara mu buryo bweruye ntabwo Zelensky azabasha kurokoka aba bagabo ahubwo ibi ngibi bishobora kwita bihinduka iherezo kuri Zelensky ngaho niyicariye kuharasa cyane bagakubita Uburusiya bakumva uyu munsi ngo bakubise Moscow bakubise Leningrad bakubise St Petersburg noneho ubyo ntabwo retaliation izatwara umwanya niryo herezo rya Zelensky aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 087 38 33 99 cyangwa 087 72 40 20 20 ntabwo uzabyicuza ibe byiza ndagusuhuje kandi ndakwifuriza amahoro n'imigisha ndetse n'amafaranga nitwa Jean de Dieu ntakiruta imana hano ni kuri Nkuye mu Rugye Yves official ndetse ndi kumwe na Yves Nkuye mu Rugye hano kuri kamera Yves namahoro ku buryo burambye kandi burambuye meze neza cyane ya nange meze neza n'inshuti zacu ndizera ko bameze neza aho bari hose nibyo tubifuriza ariko tunabibutsa ko abashaka kugura computer bagana muri Spiteke n'abantu bagira computer nziza ntabwo ari computer nziza gusa muri Spiteke banagira service nziza yego baguha computer nshya iherekejwe na service nziza baguha computer yakoze iherekejwe na service nziza yego nk'urugero ejo hari umuvandimwe w'Ubutare uri mu bantu badukurikira yayiguze nyine bishingiye ko yabyumvisha tubivuga yego a guy who is so smart and na wa muntu wizera abantu undi kera nkiri muto n'injye wajyaga ngiri ihame ryavugaga uretse ubu yahindutse amaze gusaza amatiku yaraje ngo umuntu wese utarampemukira abafite amahirwe igihumbi yo kumpemukira ubwo ni kuvuga mpindura uko nkwitwaraho wamaze kumpemukira utarampemukira kuri njye uri marayika nuko nari meze nawe rero nahise mbona uwo muntu mwiza gutyo uzi ko yifashe yohereza amafaranga muri Spiteke yego ntabajije iriya nimero niba ari yabo kuko nimba ari icyo yakoze yarayifashe ajya kuri WhatsApp acata nabo yego aravuga ati munyereke computer mufite ziri muri range y'amafaranga aya n'aya kandi yakoze yashakaga yakoze baramwereka ahitamo noneho mu guhitamo computer yahisemo ngo yari ntabwo yari SSD nyine ikwiriye yego aramubwira ati noneho ihangane gato tugushyiremo SSD ariko ku mafaranga urongera kubanza yarongereho simba 20 nimba 30 ntabwo mbyuka neza yahise yishyura ku kanya ubwo twavuganye nimugoroba ari kumbwira ati rwose maze guhahira iwanyu ati ariko sinaje mpashye kuri telefone umuzigo waje se ati bamaze kunyoherereza nturangira ariko bamaze kohereza bamaye n'amafakture n'ibindi nyuma yuko umugezeho baramuhamagara ubonye umuzigo yego serivisi nziza muri Spiteke nayo ibihari ibyo mbabwira ni inkuru y'ejo kandi namwe nibiba muzabibona nabahamagara cyangwa ubandikire kuri 087 83 25 48 bakorera mu mujyi ni kuri nivo ya kabiri ya etaje iri impande ya parikingi ya Beka uhabona neza iyo uteye umugongo ibikari byo kwa Makuza none ukitegereza ku ruhande rusa nkaho ari ibumoso nivo ya kabiri mu Burusiya ndetse na Ukraine nibifite aho bihuriye nabyo murabizi dukunda kubigarukaho cyane ahangaha nubungu ubu niho tuganishije iki kiganiro cyano nahangaha uheruka ni Kuleba Dimitro minisitiri w'ububanyi n'amahanga aheruka kugira ate aheruka gutanga ibaruwa ya resignation cyangwa se kwegura ibaruwa y'ubwegure bwe
arakurikira abandi benshi tugiye kugoroka hangaha maginga yabamaze kwegura ari bane ariko byitezwe ko kimwe cy'akabiri cya guverinoma ya Ukraine yose bari bwegura ibyo byitezwe yego muri abo bari kwegura ni cyo nakita simbyita cabinet rishe government rishafo ndabyita kari shakeup iri muri guverinoma iri hariya Zelensky atunga ikitwa cyo nakita ni nka daily remarks cyangwa se buri munsi kuva intambara yatangira bafite ubutumwa agendera abanyagihugu nabonye ko ari guteguza ko igihugu kije kujya mu bihe bitoroshye byo mu kwezi kwa 10 gushora guhurirana nibihe byitumba winter akavuga ati twebwe tugomba kujya muri ibi bihe turi kumwe n'abantu biteguye bafite imbaraga bakora yego muri make bari gutandukana nabo n'abafite imbaraga nke ariko amakuru ava ku masoko cyangwa se amavomo y'amakuru yizewe aravuga ko iyi shake up iza no kugera muri presidence abo arabari kugenda bagomba kuva nyine muri presidence muri abo bagomba kuva muri presidence bagomba kugenda rero birasa nkaho narakubwiye ngo abantu babiri Zelensky azakora umwe nkavuga ko ari usigaye kugenda nuwitwa Andrei Yermak akora muri ofisiye niwe mfite ubwoba ko namukoraho none ndivuge ni rya herezo rya Zelensky riregereje kuko Yermak ni umushukani ufata ijambo rya nyuma kubyo akora niwe wirukana ni ugira ati na Budanov kuri ubutasi abandi bose urebye yarabahinduye ministri w'ingabo yarahinduwe azishinjwa ruswa umugaba w'ingabo yarirukanywe azira kutumva no kutumvira ukuriye akanama k'umutekano yarirukanywe ukuriye abajepe yarirukanywe ukuriye nta rwego na rumwe Zelensky atarirukanamo cyane cyane mu zirebwa n'intambara no muri presidence hari abandi bari baravuyemo kuri inshuro ministri w'ubanyi n'amahanga aragiye ukuriye ubucuzi bw'intwaro za Ukraine aragiye kandi bamwe bagiye ku mpamvu zifitanye isano n'Uburusiya zikomeye uretse ushinzwe gukora izo ntwaro hari ikigo baherutse gukora muri Ukraine bakigize nk'ishami rya gisirikare ryari cyangwa ikindi gisirikare mu gisirikare gishinzwe kurwana mu kirere by'umwihariko gukoresha UAVs cyangwa se n'amadrone n'ibiki ubona we aragiye do you know who will be the last to go Zelensky ubwe ni uzabo wa nyuma ntabwo ibintu hariya byoroshye ni benshi nkuko bavugaga hangaha hari ba ecology minister hari strategic industries minister ni benshi reka duhere kuri kureba ubwe ngo twavugaga ko ariko wenda umuntu yabanza kanabavuga hari strategic industries minister washinzwe ubucuzi bw'intwaro Alexander Kamishin aherutse gutanga ibaruwa weye y'ubwegure ministry wa justice cyangwa se ubutabera yitwa Denis Mariuska ecology minister yitwa Ruslan Strilet noneho ngo bana kuvuga wa ministre noneho ba deputy prime minister ushinzwe ibya European and Euro-Atlantic integration yitwa Olha Stefanishina na deputy prime minister ushinzwe integration yitwa Irina Vereshuk hari nabandi ubwo abana bavuga kwa ministry ariko hari nabandi nkuko wagiye unabavuga hari nk'uko twite kurabo turebe warushinzwe ubucuzi bw'intwaro yego urebe uwarukuriye kirya gisirikare kirwanira mu kirere yego turebe wa finance turebe na kureba abandi nibishoboka tube twabareba mu bindi biganiro yego tutaza guta umwanya ku bantu barimo abo tutazi bihagije kandi hari abantu dushobora kubwira wenda batari na influential cyane yego reka duhere kuri Dimitro Kuleba Dimitro Kuleba ku myaka ye 43 aracyari jeune muto aracyari muto rwose yavutse 1981 yari Foreign Affairs Minister ndetse ni numwanya navuga ko ataramaze igihe kirekire kuva muri 2020 ariko rero ntabwo ari imyaka mike imyaka iri hafi kuzura 4
ariko numugabo wakunze kuvugwaho cyane mu bihugu binyuranye sibye na Ukraine buri ministri w'ubanye n'amahanga n'ubutwererane abari umuntu uvugwa kenshi ugaruka kenshi muri cabinet buryo ni umuntu ubugarukwaho kenshi ni muntu ki ni umuntu uri influential cyane kugenda ko hari ikintu byabihuriyeho n'u Burusiya ibyo byimbitse icyo ari cyo Kuleba icyo ari cyo urakibabwiye imyaka ine muri ministeri muri minafete ya Ukraine yego ntabwo ari myinshi ariko sinamiki igituma nita myinshi burya mu bihe by'intambara ministeri wanyu n'amahanga arakora cyane mu myaka ine amaze ku butegetsi muri yo amezi hafi 30 ayamaze mu ntambara ubungira ngo turi ku munsi wa 1939 ntambara yego harabura iminsi mike cyane ngo intambara imaze iminsi 1000 Dimitri Kuleba yaraho ndambere gato yokitangira ibirebye ari mu bantu bake bavuga ngo bazanye na Zelensky ku butegetsi kuko Zelensky yaje 2019 nibwo yatangiye Kuleba 2020 yaravuye rega kuba deputy prime minister nubundi yarari muri la ministeri buryo kuva 2019 kugeza 2020 yarari muri la ministeri muri ya ministeri nka deputy prime minister deputy prime minister n'umuntu ukomeye rero abashinzwe kuzana ukahita umugira ministeri ubanye n'amahanga ni ikikwereka ngo ntabwo ari na ministeri ubanye n'amahanga usanzwe yego uri umuntu wari ufite makagufu bijyanye naho avuye ariko ubwo noneho bikongerwa bijyanye naho ajya harabagira ba deputy prime ministers bashinzwe ni benshi babashinzwe ibintu bitandukanye we yarashinzwe European relations ni bihugu byinshi biba bimeze gutyo ukabisanga na Congo ifite ba ministri b'intebe bangahe bihugu byinshi bafite ba ministri b'intebe benshi bungirije yakoze akazi kameze gate rero ibyamunaniye nibihe muri ako kazi iyi ntambara yarwanwaga kuri front na kita imwe ebyiri eshatu yego ni ntambara yarwanwaga kuri front y'amasasu ni ntambara yarwanwaga ku kitwa ubukungu ni ntambara yarwanwaga mu kitwa ububanyi n'amahanga ya emu yitangaza makuru ndeyereze riva mu gufasha ibyo bitatu bisigaye yego mu bubanyi n'amahanga Kuleba yagerageje kubikiraro gihuza Ukraine nibindi bihugu mu bihugu yagerageje kurinkinga na Ukraine mu buryo bwiza muri byo bihe harimo n'u Rwanda Kuleba ntibabiza ariko Kuleba yaje mu Rwanda yego mu bihe by'intambara sibyo yego abantu ntibabiza ariko mu bihe by'intambara nibwo Ukraine yemerewe kugira ambasade Kigali mu Rwanda abantu ntibabiza ariko muri iyi ntambara u Rwanda rwatoye rushyigikira Ukraine nkabiri ya bibazo abantu niba hari byinshi ntari bubabwire kwanza reka ndekera yego sibyo Kuleba yagize uruhare mu gutsura umubano n'ibihugu byinshi muri icyo gihe cy'imyaka 2 n'imisago intambara iri kuba Kuleba je muri Afrika inshuro eshatu ifunotenye ntabwo ari ibintu bisanzwe kuri ministri ubanye n'amahanga w'igihugu mvaburayi gukorera ingendo nk'izo muri Afrika kuko Afrika ubundi aba bantu bayifata nk'ikintu kimwe niyo mpamvu bahitumiza nyine muzire rimwe we have a special briefing His Excellency Perezida w'ikigihugu araza kuba aba briefinga make sure aba Perezida wa Afrika ko nta n'umwura cyangwa ngakere that's my Africa sibyo yego Kuleba rero yahaje kenshi kikwereka uburyo yahashakaga uvuye kuri Afrika Kuleba yakoze ibishoboka byose ngo afate ibihugu bisanzwe ari inshuti z'Uburusiya abyumvishe ko bigomba gutera Uburusiya umugongo muri iyi ntambara na Ukraine Kuleba yakoze ingendo mu Buhinde Kuleba yakoze ingendo mu Bushinwa Kuleba yakoze ingendo muri Arabia Saudite Kuleba yakoze ingendo muri Qatar Kuleba agiye avuzwe kwese yagiye muri Polonye yagiye yaragiye Kuleba yarwanye no gusobanurira isi ishingiro ry'intambara ya Ukraine ndavuga mu buryo bwo kwirwanaho imbere y'Uburusiya Kuleba yagowe n'iki
Kureba yagowe na diplomasi y'u Burusiya aho yasanze imishinga Zelensky yakoze za 10 peace points formula tumaze igihe tuvuga hano Kureba yananiwe kuzisobanurira ibihugu noko actually he failed to put ibihugu mu ka basket cup ibyo mvuga birerekanwa n'iki habaye igihe kirenze umwaka n'amezi cyo gusensitizinga cyangwa se kwigisha ibindi bihugu ibiri muri uriya mushinga wa Zelensky n'impamvu bagomba kuyoboka uyu mwaka ntabwo harashira amezi atatu bibaye habaye inama ngira ngo yari iri kuba ku itariki 15 z'ukwezi kwa 15 na 16 z'ukwezi kwa gatandatu ibera mu Busuwisi icyo gihe ibihugu byaranze biratsemba byanga gutora byemeza ko Ukraine irengana sibyo kubera ko Urusiya bwari bwabuze mu bihugu 160 byari byatumiwe cyangwa se hari yatumiwe ndavuga ibihugu n'imiryango abari batumiwe bose iry'itandatu baritabiriye muri abiri y'itandatu 81 gusa nibo bemeye ko ibyo Ukraine ivugaho bikwiye kandi bitunganye ubwo wibaze niba abantu kuri cya gitutu cya Amerika n'abandi abantu bagera kuri 50% y'abatumiwe bakanatendinga bashobora kuvuga bati ntitubyemera abasinye bo nta butekereza baba babikoze atari ko kwemera kwabo ubundi ikintu kizakwereka ko ibintu nyine nge nemera ibi bintu bya landslides ukujya kubona ukabona nka perezida yatowe kuri 99 ubundi ngiye perezida usanzwe ku butegetsi yatowe ku majwi 55 mpitamushimira ntiwakoze kwiba you can't tell me kuri ku butegetsi ugatorwa ku majwi 55 52 ibyo bintu biretse kuba kuri Maduro ntabwo mbyemera nyine uba wibye uba wibye cyangwa opposition ikabiri tight cyane yego ariko ni gake iba tight gute se nyine uri ku butegetsi nabyo bari ikibazo nabyo bari ikibazo abantu ufite abakurwanya barinze bagushyigikira uri ku butegetsi then uyoboye bande suko bifata nka failure sibyo icyabaye abo bantu nta kintu kigeze bitanga gutora ntibigeze ba buying ibitekerezo bya Zelensky ishyano ryacikiyeho umurizo mu bayoboye isi ni bake bitabiriye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yagiyeyo ntabwo yaje yoherejeyo Anthony Blinken na hari banzari Jack Sullivan banzari bo bagiyeyo umwami w'Ubwongereza cyangwa minisitiri w'intebe w'Ubwongereza nta wabonetseyo perezida w'Ubushinwa ntabwo yabonetseyo Vladimir Putin w'Uburusiya ntabwo yari yatumiwe ntiyabonetseyo minisitiri w'intebe w'Ubuhinde Narendra Modi ntabwo yabonetse mu bantu bafatika mu bafite isi ijambo mu isi abo muri Ankara bo bagiye bakomeye bisepo umwanya ari kubona se bashwe guze hariyo hariyo makoro Justin Trudeau ayayaya nibo barimo bawayawaye abandi ndeka reka iyo it was a very big failure nujya kubara muri abo bose ntawe Kureba atari yaragezeho kosa ni failure igomba kuba attributed kuri Kureba ubwe cyangwa uzi muri 48 Laws of Power cya gitabo cya Robert Greene ihame rya mbere akubwira never outshine the master sibyo ariko sinibuka irindi ririmo rikubwira ngo jya ukoresha abandi and take credit rero ni ibintu bya failings akoresha abandi abategetsi niko bakora akoresha abandi ibyiza bivuyemo akabishimira yego that's politics nuko ikintu ariko noneho niyo habaye gufailinga no he doesn't accept the blame harabari bashakaye le coupable le tête qui tombe kandi ntabwo ya partie muri abo bagomba gucibwa umutwe kubera ibyabaye abagomba kuboneka scapegoat yego cyangwa se abandi babizira uretse ko no mushingano za Kureba byari mushingano ze cyane
hakaba rero irindi kosa abantu bari gukorera Zelensky wagira ngo ntibamuzi muri iyi minsi bari kwiha kumuvuguruza cyane by'umwihariko muri ibi bitero byo mwino minsi bamwe barimo kureba aba insiders bahari bakubwira ko bamubwiraga bati Monsieur le président ibi bitero birica gahunda y'ibiganiro ravuga ibyo muri Kursk byo muri Kursk kandi abaturage ba Ukraine bararambiwe intambara iri kubazonga bigaragara ko ariyo ntiharaziranyeho n'abantu bake abasirikare nabo bagiye bamuzonga n'abarwanda no kubikiza kureba we bisa nkaho n'uyu munsi byari bigeze mu kwezi kwa 9 ataranuza ibiganiro bigomba guhuza Ukraine n'u Burusiya ndabyita bigomba guhuza Ukraine n'u Burusiya kuko Ukraine irashaka ko haza abimihanda yose kandi abo bimihanda yose bakaza n'u Burusiya buhari ndabyita bya Ukraine n'u Burusiya Zelensky ubwaheruka mu nama ya NATO yabaye ngira ngo hagati ya tariki 9 na 11 z'ukwezi kwa 7 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko yifuza ibyo biganiro mbere y'ukwezi kwa 11 kubera ko mu kwezi kwa 11 ku itariki 5 hari amatora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izabiri bizi akeneye rero ko perezida mushya wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ajyaho umurongo wa ibintu byarafasha amarange kureba yakaba yari mu bategura ibyo bintu bigezaho nta kizere kureba yari mu bantu ba mbere bagomba kugenda ariko yakoze iki ejo nujya kureba uze kundebera ku kinyamakuru kitwa Pravda cyo muri Ukraine ejo kureba nibwo hamenyekanye amakuru kagomba kwegura ejo bundi kwanza iyo ni mugoroba yacunze bwije yagombaga kwirukanwa iyo nkuru ya Pravda ivuga kwirukanwa to be sacked arekura nyine yanze igisuzo yabatanze rwose abifuzaga kaseba yirukanwe yesemo kwegura arangije agenda yiririmbira akarimbo kawiringiye Imana Theo n'ikifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa imigambi y'abana b'abantu siyo y'Imana bari bazi kugiye gukorwa n'isoni barajya he kubatanze ukegura bose babireba Dimitro Kuleba umuntu ntabwo yavuga ko ari blow ikomeye cyangwa ari igihombo gikomeye kuri Zelensky kuba agiye k'umuntu wari umaze kumenyera ibi bintu nubwo uvuga ko hari za failures ukanazisobanura kandi birumvikana ariko yaramaze kumenyera ibi bintu kuva muri 2020 intambara yamusanze hari amaze kumetiriza ngo ni ibiki ntabwo yari blow ikomeye kuba Zelensky amutakaje nk'umuntu wari umaze kumenyera ububanyi n'amahanga muri ibi bihe bitoroshye wenda mbere yuko tujya no ku bandi ntabwo icyoho cye cyabura kuko agiye mu bihe bikomeye yego muri iyo myaka ine he made a lot of friends yaremye icyumba kigari cya connection nyine he has a wide connection n'abantu bo mu isi ya politiki nibuke ejo bundi umuntu witwa Joe Biden yegura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe mu banyapolitiki bavuze ngo Joe Biden ni inshuti tuziranye kandi twakoranye mu gihe cy'imyaka 50 eh my god ubwo no kwegura ariko mu muri race yo kwiyamamaza avuga ati ndetse oya ndubiye bo ikwiye no kuba president none se ayoboye azikazakomeza kandi ko yari eligible ubu wambwira ngo umuntu dufata urugero rwo muri sport je noze mbona bavuga ko SG Wareyo namenye Patrick yego yavuze ko mu minsi 30 agomba kuba yigendeye wambwira ngo kuko akiri kuyobora sare cyaro SG Wareyo wagiye so far cyari we cyokoza da kuko aracyafite seti uwo muntu yaravuze ati ngiyewe Biden ni umuntu tuziranye mu myaka 50 tumasubira inyuma sanga Biden yamaze muri Senate hafi imyaka 37 ntibeshye yamaze imyaka 8 ari twice ari vice president wa Obama yaramaze n'indi myaka 4 ari president wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikita bikwereka ngo umuntu amaze igihe kingana iki cyo gihe aba yararemye inshuti zingahe cyane muri politics sibyo mwazana 50 muri politics uyu no nawe iyo myaka 4 yarasanzwe ari umutwayisi nubundi wa muri ministeri y'ububanyi n'amahanga no kuvuga
yari ministri w'intebe wungirije ushinzwe ubanye n'amahanga kuvuga ngo yakoraga hand in hand na ministri w'ubanye n'amahanga. He knows a lot, sibyo, mu bijyanye n'ubanye n'amahanga bwa Ukraine. Muri uko kuzenguruka isi yahuye n'abantu benshi cyane, yara robinze tuvuge robi nyinshi niwe wazikoze aragiye. Nibyo abantu bakubwira ngo umuntu si kamara ngo ni systeme, ariko uzarebe no gufata izina ry'umuntu muhuye bushya ukuntu bitwara umwanya. Umuntu mutaramenyera nawe utazitwara ate ni bro. Muri ibi bihe bigiye kuba kritiko ku kwezi kwa cumi byo mbibateguze, uku kwa cyenda tugiye kubonamo ibitero bishobora kugabanyukamo gake, kwa cumi tukabona umuriro uteye ubwoba. Byokoze muri uku kwa cyenda umunsi niteguramo ibitero by'Uburusiya bikomeye cyane harya muri Ukraine, hari ikibadi. Hari venti nahoze mbona ejo bundi muri Ukraine, Uburusiya kandi igomba guhurirana n'ibitero, ndaza kubishaka nyuma. Ya minsi iri k'Uburusiya baba bugomba kukurasa. Agiye rero mu bihe nyine yari akenewe, ariko ntawamenya buri ahateguwe uzamusimbura. Kandi ntabwo Zelensky ari wenyine mu byemezo afata, afite ba pale bo hakurikira baba umugabo ati canga ikarita dukine. Undi wagiye nawe ni umujene, ni umujene ku myaka ye 40 y'amavuko, yitwa Alexander Kamishin, yavutse muri 1984, akaba ari umuntu we navuga ko ari umu technicien bana bintu biga ibintu bya polytechnics babitanga iki umu mbere yo kujya muri uyu mwanya nka Minister of Strategic Industries, bya bindi bavuga ngo byo gukora intwaro, yabanje kuba umuyobozi cyangwa CEO, umuyobozi mukuru wa Ukrainian Railways, ni inzira za gari ya moshi. Yego, uvuga ngo ubwo ni ikigo gikora gari ya moshi, gikora gari ya moshi cyangwa gishinzwe inzira za gari ya moshi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni akazi yaramazemo igihe kitari kinini nako, kuva muri 2021 kugeza muri 2023 mu kwezi kwa kabiri, hanyuma kuva mu kwezi kwa gatatu mu mwaka ushize nibwo yagiye muri zinshingano nka ministiri. Urumva ko amaze igihe gitowe mwaka we nta nubwo yirukanwe. We nabonye atangaza kuri Telegram ko yeguye kubera akagiye guhabwa izindi nshingano. Uyu nguyu ayoboye ministeri, yarayoboye yaboye ministeri ikomeye by'umwihariko muri bibiri by'intambara bijyanye n'ibyo gukora intwaro, abo ni bamwe mu bari ku rwego rwa ministeri baherutse gutanga amabaruwa yabo y'ubwegure. Biri na likely cyane ko araza kwemezwa, birumvikana ni kwa kundi umuntu ajya kuvuga ngo natanze ibaruwa y'ubwegure bwanjye ngo burango tugiye kubyigaho. Sinzi niba ari kenshi bishobora ko abantu bavuga ngo twasanze bwa bwegure bwe butemewe nakomeze mu nshingano. Sinzi niba ari aho bikunze kuba cyangwa bijya biba, bivuze ko biri likely ko aba n'ubundi bagomba kuva mu nshingano hakajyamo abandi. Ariko kandi uretse n'abo ngabo bari ku rwego rwa baministiri, hari n'undi uri mu rwego rwa gisirikare directly, nawe wavuye mu nshingano kandi ni umuntu navuga ngo uri key warushinzwe ikitwa Unmanned Systems Forces cyangwa se USF. Nuvuga ngo ni ibikoresho bidakoreshwa n'abantu directly nka za drones n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ubundi banamwita drone minister. Drone minister mu magambo yahuranye. USF ni urwego rushya rwabayeho umwaka ushize, nakubwiye ngo ni nk'igisirikare gishya. Niyo mpamvu ubona hari ibitangazamakuru biri kwibeshya bikavuga ngo muri Ukraine hirukanwe umugaba w'ingabo. Ariko ni mu kwa kabiri uyu mwaka, ntabwo ari umwaka ushize. Yego, ni mu kwa kabiri uno mwaka. Umwaka turimo 2024. Ariko uno mwaka ariko itegeko rigishyiraho ryagiye umwaka ushize ubwo urwego rwatangiye gukora mu kwa kabiri uyu mwaka. Yego, yitwa rero Roman Gladki. Yego. Ni umugabo ukomeye cyane. Ni umugabo ukomeye cyane. Ndetse wafashije Ukraine kimwe n'uyu nahoze nkubwira wari ministiri ushinzwe ubucuzi bw'intwaro. Yego, yitwa Alexander Kamishin. Yego, n'abantu bafashe cyane. Mereye kuri Kamishi. Ni Kamishi ni ariko ubwo twaje Kamishi. Mereye kuri Kamishi. We ni umuntu wavuga ngo wafashije cyane mu kwirinda no kwirwanaho ku bitero by'Uburusiya. Ndetse yatumenye Ukraine idashirirwa n'intwaro cyane. Nta wuzi cyatumye Zelensky amuhindura
ariko nge nabonye kuri Telegram uko kamishini nuko nyindi kumwita kamishini byandi byanje byo kuderanja yego avuga yuko rwose wikwegura ko bishingiye kagiye guhabwa izindi nshingano ntanuzi niba babari buhabwe izindi nshingano sibyo ariko uwo nasurinya kataza kuzihabwa n'uyu warukuriye drone ministry we ntazindi nshingano ahabwa kuko icyazira kirakomeye kandi nta mutegetsi muri Ukraine uzakirokoka arazira iki arazira cross ties no Burusiya n'umugambanyi ubugambanyi bwe bunyura mu mugore we n'umwana we mhm n'umugabo wafashe umuryango we wose awujyana gutura mu Burusiya sibyo umugore we kumva n'umuyobozi w'igisirikare cya Ukraine kandi cyahasangiye n'umugaba w'ingabo umugore we yabaga muri Crimea ariko afite passport y'u Burusiya ajya mu Burusiya uko ashaka gahunda ari mama wararaye afite n'ubushabitsi ibyo bigatuma rero bakeka ko u Burusiya bufite ibyo bwamutumagaho cyane cyane umugore we bakuvuga ngo nabya bitero bya drone za Ukraine bimaze iminsi bigabwa ku Burusiya bakabyohereza mu majyepfo bikigira iburasirazuba byohereza iburasirazuba bikajya mu majyepfo bagakeka ko abifite mu ruhare ariko niki cyacishya numurizaho umukobwa we ejo bundi yagiye mu marushanwa yo koga afite umukobwa w'umuhanga cyane muri sport ya natation yego ajya amafite idarapo ry'u Burusiya mama ye ubugambanyi bweru umugani wa rwarugero rwawe ngo ni padiri w'abasilamu cyangwa shehe w'abagatulika umukobwa we yagize atya ajya mu marushanwa ya natation ifite ibendera ry'u Burusiya ibyo rero byabaye agahwa munsi y'ikirenge cya Zelensky kidakwese aramureba aravuga ati tubyara nabo nimbyara abandi nzababyara ku ruhande ariko tubyara nabo umugabo rero we yashyizwe ku ruhande ahanini bishingiye kuri izo linki afitanye n'u Burusiya kuko hari mu kanya tubazi kureba ingaruka ibi bintu biza kugira ubutegetsi bwa Zelensky iki kibazo ari kuzira cyo kugira na linki n'u Burusiya cyo abakizira ni benshi maginga ya ministri umugabo w'ingabo z'u Burusiya Oriski ngira ngo Alexander Oriski yego nawe famiye ye iba mu Burusiya yewe nta n'umuntu uzi neza ahantu haba umuryango wa Budanov kuri ubutasi yakoze bavuga ku rwango yango Burusiya rwo ngo ruririyo we rwose ngo ntabwo ajya agira ibintu byo kubeshya arabanga ariko abandi bakavuga ngo kuva nta wuza hari umuryango we kuva umugore we yarokoka uburuzi ngira ngo urabizi ko Burusiya bwashatse guhitana Budanov n'umugore we Budanov uburuzi bukamuhusha umugore we akaburya ariko akaza gukira bavuga rero ko abarusiya n'abaruzi cyane n'abahanga mu kuroga batunga by'umwihariko uburuzi bwitwa Novichok ubi cyane iyo buriye nyine ubona ibyimbwa yaboneye ku mugezi bahita bavuga ati wasanga ariho na famiye ye yindiri kusikibaza Burusiya bushaka kumuroga n'umugore bakamuhungishirizayo nabyo bikabinduka vuga ati nyine ni propaganda amakuru yaba abantu kuyasesengura no kuyaganira yaba kuyakomentaho bisaba kuyasoma yose ariko ukirinda kuyashyiraho umutima ajya ubanza ukazunguza umutwe cyangwa ukaryamamo ahandi wajya usanga wapfunyikiye abantu kabaye yego uyu rero nawe ari mu bantu nyine bafite umuryango ivugwa ko ari huri ukwemo uwo mugore n'abana be bitazwi niba koko nabo barise bagiye nyuma y'ibyo ariko abandi abavandimwe be bivugwa ko bari mu Burusiya wajya kureba ntabwo abangaba baza kuba ba mbere cyangwa ba nyuma kuko n'undi abarusiya na Ukraine bafite abavandimwe ba Ukraine n'abarusiya n'abantu bafitanye isano cyane abanyayikirene barimo abarusiya benshi abarusiya barimo abanyayikirene benshi rero bigatuma n'ubundi kuvangura irondo n'ibisambo bizagorana Roman Gradki kugenda kwe muri ibi bihe
intambara igikomeje ndetse none hari nabwo ikomeye ku rugamba hari gukoreshwa n'ikoranabuhanga ririmo izi ntwaro ziri unmanned n'izi drones kugenda kwe bifite ngaruka ki kuri Ukraine ntabwo ari we gusa nabonye batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Ukraine maginga bari kuvuga ngo bari ruled cyangwa se bayobowe n'ubutegetsi budafite guverinoma kwa kaba minisitiri benshi baragenda cyangwa se baragiye bati kandi kibabaje abategetsi ibyo barabitaningaho blind eye no kuvuga abategetsi ntacyo bibabwiye rwose bo banyuzwe nabyo ntari bi bibuko biba ntari bi bigenda uko ntari bi ibyo rero bikababaza aba bavandimwe bakavuga bati oya rwose kandi oya ariko ikirenze ibyo cyo kuba bishobora gutuma ubutegetsi bubana popular izo n'impinduka nyinshi zirushaho kubona kubwira ngo abantu banitega izindi abantu ntaziye bazaviraho ni Andrei Yermak na Budanov cyo kuza njya mbona Yermak ashobora kuzavaho mbere ya Budanov sibyo abandi bo impinduka zizakomeza kuba nkabona ingaruka hehe rero muri me contentment y'abakomeye ndabibonamo abantu bazarushaho kugenda barakarira Zelensky ari benshi ndabibonamo abantu bazarushaho kuba bajya muri pozisiyo yo kumena amabanga ya Zelensky no kwerekana intege nke ndabibonamo iherezo rya Zelensky iherezo rya Zelensky ndaribonamo uruhare rw'aba bantu ari kugenda yikiza igihugu cy'Uburusiya ni nuclear power ibyo ngibyo ntabwo bikira amakuru ahari ariko noneho wajyanye n'ibyo ngibyo nayahe hari ibitwaro bya kirimbuzi abashakashatsi ba Amerika bavuga ko babonye mu gace kari mu birometero bisaga gato 100 nuvuye i Moscow ngo agace kibanga kari gutegurirwamo aho bakoresha ba launching intwaro kirimbuzi zishobora no kugira ku birometero birenga 2024 nibivuga ko bishobora no kugera muri the USA kurikije ibirometero uko bireshya uburusiya buhora bufite ikintu kidasanzwe ubanza buri kwitegura busa nkaho bwitegura kuba bwarwana n'uwari we wese iyo bavuga izo kilometero sibyo yego ni nyinshi byanarenga aho ngaho Amerika iri byanarenga undi bakubwira ko kuva muri Aziya aho wakita nko mu mutima wa Aziya kugera aho wakita mu mutima wa Amerika harimo kilometero 8,890 yego hagati ya Russia ndetse na USA ndavuga mu mutima wa Aziya kuko Russia yo na Amerika birafatanye hari n'ahantu Uburusiya na Amerika hagati yabo hitwa ngo ni Bering Strait yo Bering Strait itandukanya Alaska na Leta Zunze Ubumwe za n'Uburusiya kwitsa abantu ko Alaska yahoze ari y'Uburusiya Amerika irayigora aho hantu harimo miles 53 ubwo ni birometero ubwo ahita undebera ngo miles 53 zirimo kilometero zingahe oya ntabwo byageramo byabuvuze byinshi oya miles iyo zibaye ahubwo ziranarengizo miles ibura ni ndende cyane kurusha kilometero hari intera ushobora kugenda n'amaguru mu gihe cy'amasaha 21 gusa sibyo ukaba rwose ibihugu byombi ufuye muri kimwe ugiye muhandi mile imwe ni kilometero imwe ni metero nibura nka 600 gutyo mile imwe yego kilometero imwe no kuvuga ngo mile 53 zirimo nka kilometero hafi wenda 70 yego ntabwo ari ni hafi ariko izo ntwaro zo ziba zishobora kuba zarasa kure cyane yego nibyo navugaga ngo harimo ahantu bagiye bafitanye imipaka hari aho bya gutwara kilometero 600 na metero 800 ubwo ni kilometero nkenye aho ngaho wabyutse neza utaranazanye kitambi wanahiruka n'amaguru ukabura hageze mu kanya gato ni amashusho amafoto yafashwe mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 26 muri uku kwezi kwa gatandatu no kwa karindwi na Planet Labs ni ikigo gikora ubushakashatsi cyane cyane
kifashishije image za satellite kivajije za satellite nako none kiga produce izo image no zigaragaza iki kigo kinini rwose urebye imagery za za satellite witubona ko ari kigo kinini kinini nibyo bavuga ari byo cyaba gifite byinshi cyane binakorerwayo ku buryo igice cyo cyose hagira ngo gakoma gato cyangwa sako uburusiya bubona ko ari ikibazo kuri bwo bahita barekura iyo miriro akaba ari facility izwi nka Vologda 22 cyangwa se Chebsara ni facility irimo cyane cyane za misile ndetse n'izindi ntwaro kirimbuzi. Uburusiya ni kwa Abanyamerika byonyine baba bari kubitangaza ko babibonye ni nko kurabura leta yabo. Bavuga ngo mumenye ibiri hariye. Yego. Ko leta yabo nayo ayo makuru biyakeneye. Mubimenye. Ariko Uburusiya nabibwiye abantu ko bwitegura intambara kirimbuzi kuva muri 2008. Kwitegura kurwana na OTAN babitangiye muri 2002. Kwitegura intambara kirimbuzi babitangiye 2008 ndavuga gusibura ngo turwanye intambara kirimbuzi. Twakubitaye. Mu gukubita batekereza ahantu habiri hari ugukubita Baltic States mitambaro duhugu dutatu turimo iza Estonia nko gutanga ubutumwa hakaba na gukubita ibihugu by'ibihangange sibyo barimbura imijyi nka Londres na Paris mu byo bise unthinkable operation yego rero ubwo bushobozi barabufite abari ni nka message abanyamerika ubwabo babihaye rwose tunayibutse ku facility abanyamerika bavuga ko aba bari researchers cyangwa se abashakashatsi amerika bavuga ko bajiye kubona cyangwa bavumbuye ibi binavuzweho nkibuke ko twagerotseho ejo niba nibuka neza tuvuga uburyo ki uburusiya bwatangaje ko buri gutekereza vuba hanga guhindura New York doctrine guhindura wa mushingo wabo wo gukoresha intwaro kirimbuzi bazikoresha ryari ndetse ni instrument bavuga ngo ni living instrument ishobora guhinduka bijyanye na situation isi irimo ubwo rero bivuze ngo ibyo bintu umuntu ashobora kugira habihuriza niyo bavuga ngo New York doctrine tugiye kuyihindura mu kanya nyuma y'iminsi ibiri cyangwa umwe abanyamerika bavuga ngo twabonye facility iteye ubwoba ifite ubushobozi bwo kuba ibikoresho biriyo mu buryo bwa kirimbuzi cyangwa niyo bwa buri conventional ariko batera ibisasu kilometero ibihumbi 22 22 harya tubonye 240 no ntabwo ari oya ni ibihumbi 2400 ibihumbi 2400 ni range y'ibihumbi 2400 nibwira cyangwa nibutse abantu iyo New York doctrine bavuze ko bagiye guhindura tukaba twumva naye amakuru avuga ko babonye facility ibyo byose ni ibintu bitari coincidence ni ibintu utavuga ko bihururanye kubwa impanuka Oyeriga barabizi barabizi ko uburushya bufite ubwo bushobozi nibyo nandi gukabya kurasana byo nyine diametre y'isi ni kilometero kari 12,000 na 700 yego none urumva hangaho kujya kurasa ifite miles 2,796 no kuvuga ngo nta gisasu gihari rero cyarasa harenzaho kitse kurasa inyuma y'isi yego wasa mwisanzure byaba kurasa inyuma y'isi abanga bazi umuriro bicariye bazi ubushobozi urusiya bafite bazi umujinya bufite bazi icyo urusiya bushobora gukora rwose yego hagati hariko se president Monsieur President Putin hari ubundi ubwo muri Mongolia ni Mongolia yaje kuvayo yemye pe Mongolia ubiri ku gitutu giteye ubwo iri ku gitutu gikomeye barababwira bati twebwe twababwiye gufata umuntu Mongolia itari igihugu umuntu mwadusabye gufata ni umuntu dufatanya ni umuntu twishingikirije ni umuntu rwose tubana ntabwo byari gushoboka rwose mura mwari muri kutwikoreza umuriro tudafite ubushobozi bwo kwikorera Putin yavuyeyo yemenye ubu ngubu bari mu Burusiya ndetse uri kumva uyu munsi afite inama hari ni inama ku itariki eshanu azakira nimba ngo yitwa gute ndabyibagiwe n'abantu ba mbere batangiye kuhagera uyu munsi nabonye yanakoranye inama n'intumwa ya Xi Jinping w'Ubushinwa
umu vice president ntibuka izina rye wa Xi Jinping arahari rwose abatekerezaga ngo Putin arafatwa nabonye amashusho y'indege yiri hagati y'izindi ndege agenda tuje nuko mu ndege badapepe rubanze yari kubabwa ati bye bye Haruna iyi nama agomba kwitabira yitwa Eastern Economic Forum yego Vladimir Putin agomba kuba hari ndetse ni mu gace kitwa Vladivostok hagomba kuba ari nabandi benshi ba bayobozi ku rwego rw'ibihugu ni inama we ari busy ntabwo nubwo ari mu ntambara bituma hataba inama ngira ngo na ya nama ya ihuza Uburusiya n'ibihugu bya Afrika nayo ntiyabura kuba kuko na last year uvuze ibyo nama mpita nibuka no mu mwaka ushize intambara yari nakomeye ariko still inama yarabaye rwose yitaye amahoro ameze neza Putin ubwo rero araza no kugirana ibiganiro na Prime Minister wa Malaysia witwa Anwar Ibrahim na Vice President wa Ushinwa Han Zheng ndetse na Deputy Prime Minister wa Republika ya Serbia yitwa Alexander Vulin. Ibi byo ubwabyo se samaboko ni bihugu bikomeye Malaysia amaboko Malaysia irakomeye by'umwihariko mu bijyanye n'ingendo z'ikirere kandi bizi hari indege yabo yigeze kuri rwirengero bashivuga mu Burusiya bari kugenda bazura umubano Serbia urayizi muri izi ntambara zabo ni igihugu nacyo kirebwa n'iyi ntambara yo muri Ukraine nubwo kitakigira ijambo rikomeye cyaragwagwanye ibyo ntabwo byabura rero ari kugenda narwana intambara ya diplomasi yego hanyuma mu zindi nkuru ziri kuvugwa handi ya mu bijyanye n'iyi ntambara by'umwihariko nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu cyamaze noneho gutangaza ko cyiteguye ndetse ngo bidatinze kohereza long range cruise missiles kugira ngo zirase deep into Russian territory ibyo rero nanjye nabibonye kandi biranahura n'ibyo nari narabwiye abantu ngo Amerika izemerera Ukraine kurasisha ziriya ntwaro kure niba tanabikora mu buryo bwo kwemerera Ukraine Ukraine izazikoresha ivuga iti turabiyamye ntabwo mwaziduhaye ngo dupfe dushire tuzibitse turi turabikoze bicyo byagaciye Amerika rero igiye kubaha izindi nukwero ariko ndabifata nko gushyira ikara rishyushye ku mutwe wa Zelensky niryo herezo rya Zelensky abo bantu ari kwikiza nizo ntwaro penalty imwe hari igize intwaro zizakora ikintu gikomeye mu Burusiya mukumva mu gitondo Zelensky yishwe ndakubwiza ukuri mu gitondo muzumva Zelensky yishwe erega nshuti yanjye ntabwo ngusubiriremo Zelensky afite ubushobozi bwo kugumisha ingabo ze ku butaka bw'u Burusiya cy'igihe kirekire no mu mateka ntabwo byigeze bibaho abo Napoleon tuvuga Napoleon ingabo ze yarazizanye ntizahamaze igihe urumva abe wo Hitler tuvuga yarazizanye ntabwo zigeze zimara igihe naba rero nta kintu rwose gihari bazakora kidasanzwe batingiye mu ntambara mu buryo bweruye ntabwo Zelensky azabasha kurokoka aba bagabo ahubwo ibi ngibi bishobora kwita bihinduka iherezo kuri Zelensky ngaho niyicariye kuharasa cyane bagakubita Uburusiya bakumva uyu munsi ngo bakubise Moscow bakubise Leningrad bakubise St Petersburg noneho byo nta nubwo retaliation zatwara umwanya niryo herezo rya Zelensky ahubwo niba mufashe bazimuhe kugira intambara irangire vuba bagiye koherezayo yitwa JASSMs cyangwa se Joint Air to Surface Standoff Missiles cyangwa se JASSM nk'uko nabikubwiye ni intwaro zifasha mu kurasa kure nk'uko yanabisabye kenshi hagati mumfashe ndase kure ku butaka bw'u Burusiya apana hanga kuri za Kursk hafatanye n'iwacu akantu gatoya ati mumfashe ndase kure n'iminango ngombwa na za Rostov ngezeyo hanyuma rero ibyo biragaragaza uburyo ki Amerika n'abandi bafatanya bagenda banahindura n'imvugo wabo byibuka ko bigeze kuvuga bati ntabwo twebwe tuzi iby'iyi incursion ntabwo twize tumenya ntibatubwiye ariko bafite uburenganzira bwo kwidefenda nyuma gato hashira nk'umunsi umwe
kumva tumenye makuru yuko aribo batoje abasirikare bagiyeyo batoje bazi icyo bagiye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ariko kurundi ruhande mu bijyanye na diplomasi igihugu cya Irlande prime minister wacyo nawe yamaze kugira Kiev mu gihugu cya Ukraine mu buryo bwo kuganira na mugenzi we cyangwa se nuwo ya delega ndavuga uyu Zelensky president w'igihugu cya Ukraine prime minister witwa Simon Harris ku itariki enye uyu munsi nibwo yagiye muri bilateral meeting na president w'igihugu cya Ukraine bashobora kuza kugirana ama ibiganiro ndetse binaziramo gusinyana amasezerano mu muri sectors zinyuranye igihugu cya Irlande ni kinyaburayi nubwo wenda atari igihugu kikaze cyane ariko ntabwo ari uruzinduko umuntu yavuga ko rworoheje ruraho byose aba ari intambara ya diplomasi aba ari intambara ya diplomasi baba bagerageza ngo babone amaboko babone ababumva babone ababashyigikiye nta gihugu na kimwe muri ibi ngibi gishaka gutsindwa muri ubwo buryo bazajya bagerageza nyine bafatanye bashaka abantu n'ikizo ngendo zivuze ariko byose aho biganisha nta mahirwe ndiko ni kene nisigaranye nyuma yuko Zelensky afashe ibi byemezo byo kwirukana aba baministri none ha Amerika ikabiri kumuha intwaro zishobora kurasa kure mu Burusiya ntabwo ari Amerika yonyine ubwo imuhe intwaro kuko na lawmakers cyangwa se abagize inteko ishinga amategeko bo muri Romania bamaze kwemeza ibyari byatekerejweho byo guha Patriot missile system kuri Ukraine kirere kirarangaye zirere ga ntabwo ari bo babazitanze na Amerika Amerika ikibikoze bizicuruje iraziba haba kazishyira muri stock ntacyo buzibasikoresha bajye hariya rero Burusiya buzirase nibo zirasa noneho bagura izindi muri Amerika cyangwa bazikopesha izo Patriots ntabwo zikorwa na Romania yego ntazikora ziva muri Amerika F-16 ntabwo zikorwa na Denmark ubutaliyani cyangwa ubuholandi zikorwa na Amerika nimuzitange hariya nyine kugira muzabe mugura izindi ibigugu Amerika ibibicururizamo still ntacyo bizafasha Zelensky nge ndi kubibona nk'iminsi ye yanyuma yego Romania igihugu kinyamuryango cya NATO cyangwa se OTAN kuva kera 2004 burya abaciyemo imyaka ubwo ni 20 ari kinyamuryango cya OTAN bivuze ngo bumva neza OTAN cyari cyo bumva neza guhangana kwa OTAN ndetse n'Urusiya banahana umupaka cyangwa urubibi n'igihugu cya Ukraine ku birometero 650 burya ni igihugu kinywanyi ni igihugu kibanyi niyo mpamvu bagize gutya bakavuga batireka tubaremere even ndagushimiye cyane wakoze cyane bakoze aho twabanye yakoze tripoti ubwo dusubiye mu bindi biganiro.